isashimwe ndabasuhuje cyane ngo amahoro y'Uwiteka Imana yacu akomeze abe mu mitima yacu. Imana y'amahoro ishimwe cyane bw'umugambi wayo idufiteho, ku bw'umushinga udasanzwe idufiteho, kandi kubwo gutunganywa yifuza kudutunganyisha, ku bw'imbaraga y'Umwuka Wera yaduhaye kugira ngo ize ihindure imibereho yacu, kuko Umwuka Wera ijambo ry'Imana rigaragaza neza ko ngo ni uwa gatatu mu bumana kandi ni umufasha wa Kristo hano mu isi. Uwiteka Imana yacu ishimwe cyane. Nanone reka dukomeze twige ijambo ry'Imana, tujye mbere mu byigisho, mu cyigisho gikomeye cyane nifuza ko twigamo, kandi dushima Imana cyane kuko iba yaraduhaye umwanya wo kuyoboka, ikaduhereza umwanya wo kumenya ibyayo, ndetse n'amahirwe atangaje Imana iba yaratanze kugira ngo noneho umuntu wazimiriye mu byaha n'ibicumuro akire, izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Bavandimwe, iki ni cyo gihe cyo kugira ngo abantu bihane igihe kitarabarangiriraho, kuko ijambo ry'Imana rigaragaza neza ko byanga byakunda Uwiteka agiye kuzafunga imbabazi. Ku bana b'Imana rero, ku baragwa bagakiza, ndetse ku bantu bafite agaciro kadasanzwe mu maso y'Uwiteka, ubwo zigiye kurangira, abantu bakeneye cyane kongera kumenyeshwa Imana. Bakeneye cyane kongera gusobanukirwa n'icyo Imana ibashakaho. Bakeneye cyane no buri wese ku giti cye bivuye mu itsinda ry'amasengesho, cyangwa se bivuye muri gahunda runaka abantu baba barapanze ku rusengero, cyangwa se n'ahandi abantu bateranira bahurira, ahubwo noneho bikaza kuri njye ku giti cyanjye. Kuko byanga byakunda Imana neza kureba izareba umuntu ku giti cye. Ntabwo izareba itsinda ry'amasengesho, ntabwo izagenzura, ntabwo izangenzurira muri rusange, ahubwo Imana nijya kugenzura, izagenzura umuntu ku giti cye. Bavandimwe rero, reka dushime Imana ko n'uyu munsi ijwi ryo gucyaha gukomera kiyumvikana mu mitima yacu no mu matwi yacu, kandi n'uyu munsi Imana ikaba yifuza kudukura ku rwego rumwe ikadushyira ku rundi mu kuyimenya, kandi ibyo bintu bigatuma tugira amahoro. Tugiye kwiga ijambo ry'Imana, reka dusenge. Data twese uri mu ijuru, mutanga bugingo, soko y'ibyiza, guhimbazwa n'ikuzo n'icyubahiro ni ibyawe iteka ryose. Tugushimiye nanone ko tukiri imbere yawe, kandi urifuza kutuzamura ukatuvana kuri uru rwego ukatugeza ku rwego rudasanzwe, aho umuntu amenya Imana ku giti cye atari mu itsinda ry'amasengesho, ahubwo ari ku giti cye nyine waramwihishuriye, uwo mugambi wawe uwuhimbarizwe mubyeyi. Turi imbere y'ubwiza bwawe duciye bugufi, turifuza kunagurwa nawe, turifuza ko ukora ku bitekerezo byacu, turifuza ko uducisha bugufi kugira ngo twumve ijambo ryawe. Uhumura ibitekerezo byacu kugira ngo tukumve. Muri iki cyigisho duciye bugufi cyane kugira ngo buri wese ku giti cye umugere ku bitekerezo, kandi asobanukirwe n'umugambi wawe kuri we, maze ahereka guhindukirire mubyeyi. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye guhera ku magambo y'Uwiteka atugaragariza neza umugambi w'Imana. Ni mu cyigisho kivuga ngo kumenya Imana wayobotse ku giti cyawe. Kumenya Imana wayobotse ku giti cyawe. Bavandimwe, nubwo abantu bose baba mwiyoboka Imana, nubwo bigaragara rwose ko hari abantu hari yoboka Imana runaka baba baragiye bayoboka, ariko uzajya kureba usanga abantu benshi cyane batazi Imana bayobotse. Uzajya kugenzura usange nyirizina hari ikintu bita Imana bayobotse, ariko mu by'ukuri si Imana, cyangwa se nubwo yaba ari Imana, ugasanga hari imibereho runaka bafite igaragaza neza ko batazi Imana bayobotse.
nabitwa ko bayobotse imana yukuri imana yandikishije ijambo ryayo usanga barayobotse nabi cyangwa se batane yoboka nabi ugasanga abantu babayeho bayifashe nkaho ari imana iciye bugufi cyane cyangwa se nubwo batayifata muri ubwo buryo ugasanga hari ukuntu biyiranje mu buryo bwabo kunambwe runaka bakaba batayikomezaho. Uyu mwanya rero tugiye kwiga icyigisho kigaragaza neza ko umuntu akeneye kuba azi neza Imana yamaze kuyoboka. Koko niba waragiye mu iyoboka mana ubukeneye kumenya Imana wayobotse mu buzima busanzwe. Iyo umuntu agize runaka ayoboka niba ari ishyirahamwe runaka nubwo ijambo ry'Imana ribitubuza je nabyo ni ikindi kintu gikomeye. Ntabwo ijambo ry'Imana ritubwira kujya mu ishyirahamwe, oya, ibyo bintu turabibuzwa ku rwego rwo hejuru. Ariko ikintu nifuza kugaragaza ni iki, nuko niyo umuntu yayobotse ishyirahamwe runaka arabanza akamenya amavu n'amavuko y'iryo shyirahamwe akarisobanukirwa akamenya inyungu azakura mu iryo shyirahamwe akanamenya n'igihombo wenda bizana muhombya yarangiza iryo shyirahamwe akariyoboka azi neza ko rizamugirira akamaro. Iyo umuntu yayobotse ikintu runaka, iyo umuntu ari muri sosiyete runaka arabanza agasobanukirwa ati mbese iyi sosiyete nayobotse izangeza ku ruhe rwego, akabanza gusobanukirwa buri kantu kose nige tarasobanukirwa akabaza, akabanza kumenya neza niba ahantu yayobotse hari umugisha azahakura imbere y'uko ayoboka aho hantu. Bisobanuye iki? Yewe niyo umuntu agize gutya akagira inshuti runaka akagira umuntu wenda agira inshuti ye magara arabanza akamusobanukirwa, yewe barabanza bakibwirana bakabanza kumenyana mu buryo bwuzuye kugira ngo bitazarangira umuntu awushije intego icyo wari umwitezeho ugasanga sicyo we aguhaye siwo musaruro ubonye. Bityo rero n'abantu bayoboka Imana n'abantu bayobotse iyobokamana rizima ritari iyobokamana rigezweho ryo gukomeza kwibera mu isi ariko abantu bavuga ko ari abantu b'Imana, niba umuntu yazi neza ko yayobotse Imana akeneye kuba yisobanukiwe, ibyo bintu bizamutera iki? Ibyo bintu bizatuma mu gihe kidasanzwe cy'umuraba w'ibigeragezo uwo muntu w'Imana akomeza gushikama agakomeza kuba imbere y'Imana nubwo yaba ari mwisa yimuremereye kandi mukomeye cyane. Bavandimwe, mureke noneho dushishikarizwe n'Imana kuyisobanukirwa. Reka dutangirire ku magambo y'Imana ugwa kabiri rwa Petero igice cya mbere umurongo wa gatatu. Hari amagambo akomeye cyane avuga ngo ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe mubiheshwa no kumenya Imana na Yesu Kristo umwami wacu. Iri somo rirakomeye cyane. Ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe mubiheshejwe no kumenya Imana na Yesu Kristo umwami wacu. Nyirizina uburyo ryanditsemo rigaragaza neza ko ubuntu n'amahoro bikwiye kugwira mu muntu, bikwiye kugwira mu muyoboke mwiza wa Kristo Yesu. Ikintu kijya kugwira rero ari uko cyagize itangiriro, ibyo bintu byumvikane neza. Ikintu kijya kugwira, wenda niba ufite ibintu bibiri cyangwa bitatu bijya kuba ibintu ijana ariko byaratangiriye kuri rimwe, bisobanuye ko umuntu ufite ubuntu n'amahoro bikomoka kuri Kristo Yesu kandi bikwiye no kugwira bikiyongera muri uwo muntu. Umuntu akaba afite umutima utuje kubera ko ibyo bintu byamaze kugwira muri we. Reka mbabwire kimwe mu bintu bituma abantu bateraganwa n'umuraba bakivumburira Imana, nuko birashoboka cyane ko umuntu yabaragize amahoro y'Imana ariko bikarangira atagwiriye mu mutima we, bikarangira ibyo bintu byakiriye ku munsi wa mbere akimara gutsindishirizwa. Kuko ijambo ry'Imana rigaragaza neza ko umuntu mbere yuko akomeza urugendo rw'iby'Imana akwiriye kubanza guca ku gicaniro agatsindishirizwa, yamara gutsindishirizwa agakomeza urugendo rw'iby'Imana. Abaroma igice cya gatanu, Abaroma igice cya gatanu
umurongo wa mbere hari amagambo akomeye cyane ahari avuga ngo amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera. Amahirwe azanwa no gutsindishirizwa ndetse no kwizera. Nuko rero ubwo twatsindishirizwe dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo, Imana ishimwe cyane. Ubwo twatsindishirijwe dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Umuntu maze gutsindishirizwa, umuntu maze kuba umwana w'Imana by'ukuri, impano ya mbere Imana imuha ni impano yitwa amahoro. Ni impano izisimbura ikidodo cy'ibyaha kiba kimaze igihe runaka kiri kudonda umutima wawe kugeza ubwo n'ibyo kurya ubihugwa. Iyo mpano rero iyo umuntu amaze kuyakira, ijambo ry'Imana rikutubwira ngo ubwo twatsindishijwe n'ubuntu kubwo kwizera dufite amahoro ku Mana. Rero ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ubuntu, reka dusubiremo amagambo ugwa kabiri gwa Petero igice cya mbere umurongo wa gatatu, tuyazirikane cyane, tuyatekerezeho, kandi ibyo bintu bitume nyine twumva ko turi mu murongo w'iby'Imana. Haranditse ngo ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe mubiheshwa no kumenya Imana n'umwami wacu Yesu Kristo. Urumva n'ubundi bwa buntu n'amahoro bifite itangiriro, bifite ahantu byahereye, bifite ntago ari ibintu byubakiye kucyuka, oya, ahubwo ni ibintu bifite fondasiyo. Ifondasiyo ni iyihe? Twayisomye ngo ubwo twatsindishijwe n'ubuntu bw'Imana kubwo kwizera. Twebwe dufite amahoro ku Mana bisobanuye ko n'ubundi iyo umuntu ataratsindishirizwa aba hari ukuntu yumva ko afite amahoro. None se abanyabyabo ntibagira amahoro? N'abanyabyaha ari ukuntu bumva ko biremyemo ikintu cyitwa amahoro. Ariko reka nkubwire, ntabwo ari amahoro Imana itanga, ni amahoro ya Satani. Bityo rero iyo Imana igiye gutanga amahoro y'ukuri, irabanza igashyira hahandi hari amahoro ikahashyira ikidodo cy'ibyaha. Kandi hari ikidodo cy'ibyaha, iyo umuntu yemeye Kristo hahandi hari ikidodo cy'ibyaha, hatangira kuza amahoro adasanzwe atagira impinduka. Umwami Imana ashimwe cyane. Kimwe mu bimenyetso bizakwereka abagaragu b'Imana, nubwo byaba bigaragara ko ari mu gihe kidasanzwe, nubwo byaba bigaragara rwose ko abo bantu bari guteraganywa n'umuraba, nuko abo bantu uzabasangana amahoro, kandi ayo mahoro nta mpinduka azagira. Mu gitabo kimwe cyitwa Ibyakozwe n'intumwa cya Ellen White, banditse nk'amagambo akomeye cyane avuga ngo ayo mahoro umuntu yagira mu gihe cy'imvururu no mu gihe cy'amakimbirane. Ngo Yesu Kristo yaravuze ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye, kandi ngo ayo mahoro ngo ntabwo ashingiye mu gukora iby'abisi bakora, oya, nta nubwo ashingira mu kwiyunga n'ikibi. Ngo ntabwo Kristo yigeze ashakira amahoro mu gukora iby'abisi bakora, mu kwiyunga n'ikibi, ahubwo amahoro ya Kristo yari ashingiye imbere mu mutima, ashingiye ku mubano n'umusabano agirana na Data wa twese uri mu ijuru. Bavandimwe, none ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe, ariko bituruka kuri Kristo Yesu. Reka mbabwire, nubwo isi bigaragara ko ishakisha amahoro, hari imiryango itandukanye abantu bashyiraho ngo yo guhanira amahoro muzajya muyumva, ariko reka mbabwire neza ko nubwo babigenza gute, niba nta Bibiliya bubakiyeho, ayo mahoro bashaka ni amahoro atabaho. Ntabwo ayo mahoro yanditse mu byanditswe byera. Amahoro nyakuri ashingira kuri fondasiyo nzima yitwa kuba umuntu afitanye isano nzima na Kristo Yesu. Bavandimwe, rero ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ubuntu n'amahoro nibigwire mu mitima yacu. Imana ihabwe icyubahiro. Ariko bari kutubwira ngo mubiheshwa no kumenya Imana na Yesu Kristo umwami wacu. Iki kintu mureke tugitekerezeho. Tubiheshwa no kumenya Imana na Yesu Kristo umwami wacu. Mbese kumenya Imana no kuyisobanukirwa no kumenya
ibyayo neza ibyo bintu bitanga amahoro. Turaza kubona ingero zitandukanye mu ijambo ry'Imana zitwereka abantu bagize amahoro, ariko ayo mahoro akaba yarakomejwe nuko koko bazi Imana nyirijuru, bazi Imana bayobotse, atari Imana babwiwe, atari Imana bapfuye kuyoboka. Hari igihe abantu basanga abandi basenga banezerewe bari mu Mana banejwe nuko bari mu ruhande ruzima, barangiza none bagahita bafatiraho bagasenga. Ntabwo ibyo bitanga umutekano mw'abantu. Umuntu wese waje mwiyobokamana ari uko asanze abandi basenga, uwo muntu nta mahoro azagira, ndetse nubwo yayiremamo igihe kiraje kandi kirasoye, tugiye kuzagira mu gihe cyo gutandukana ikivunge cy'abantu gishire. Kandi uwo muntu wiremyemo ayo mahoro bizarangira ayo mahoro apfubye amubereye icyuka. Azisanga ibintu yizeye bidahafite ahantu byanditse mu byanditswe byera. Azasanga ibintu yabayemo ari ibintu bidafite urufatiro ruzima. Bavandi, none se iyo urebye usanga wowe aya mahoro warayakiriye, iyo urebye usanga ibintu Kristo yifuje kuguhereza kubwo kumumenya no kumusobanukirwa usanga warabyakiriye. Cyangwa iyo ubonye abandi basenga nawe urasenga, cyangwa iyo ubonye iyobokamana runaka hari n'abantu bagira ikintu gikomeye cyane kandi kibi, aho uzasanga umuntu aba mu iyobokamana yamara kuribamo, ryamara kumurambira, wenda se yahura n'amavuna runaka ahantu, yarangiza akavuga ati ndi kumva aya mavuna ari kumbwira ibintu runaka kandi ntari nuzuza, reka mve mu idini yanjye njye muri iriya dini nibura ibyo ntari kuzuza nabyo mbyuzuze. Noneho birangire bite biremye amahoro mu muntu, agafata gutya agahindura idini agahita ajya mu iyo dini iri kubwiriza akagira ngo yujuje ibyo yasabwaga, ariko ibyo nabyo ntabwo bibiri yibyemera ibitesha agaciro. Ntabwo amahoro umuntu yashaka kugira ari uko ahinduye ahantu yabaga ngo ajye ahandi hantu runaka, ahubwo amahoro y'ukuri umuntu yabona iyo amaze gutsindishirizwa, iyo amaze kwihana, kandi ibyo bintu bifite inzira binyuramo nta kwibeshya kubirimo. Umwami Imana dufashe. Rero bari kutubwira ngo ubuntu n'amahoro bikomoka ku kumenya neza Yesu Kristo bigwire mu mutima we wabyakiriye. Imana yacu ishimwe cyane. Uwiteka arifuza kugwiza amahoro mu mitima yacu kuko twamaze kumwakira. Ariko tubwira ikigombero gikomeye cyane abantu bakeneye kuzuza, nibatacyuzuza bazakomeza guteraganwa n'umuraba kuko batazi neza Imana bayobotse. Icyo kintu ni ikihe? Twasomye ngo mubiheshwa no kumenya Imana n'umwami wacu Yesu Kristo. Umuntu akeneye kumenya Imana neza. Reka dufate urugero rumwe rw'umuntu w'Imana. Nawe yagize ibihe aratsindishirizwa, agira ibihe byo kubana n'Imana, ndetse rwose Imana iramwihishurira, ariko ibyo bintu ntabwo byarekeye aho gusa, ahubwo aho kugira ngo akore umurimo w'Imana gusa ngo apfe kugenda ngo nuko yatsindishirijwe, ahubwo umuntu yafashe umwanya ajya kwiga Imana neza. Bavandi, iyo umuntu amaze gutsindishirizwa ntamenye Imana ntabwo biremo amahoro. Icyakora ako kanya bimuhereza amahoro, ako kanya bimuhereza umutuzo, kuko ikidodo cy'iryaha kirarangira. Ariko umuntu utazi Imana yayobotse nta mahoro bimuhesha. Reka turebe abantu bagira muri babiri bamenye Imana neza, ibyo bintu bigatuma bayiyobokana ubwira kandi bibahereza umutekano, bibaha umutuzo. Kandi turasanga ko natwe ubwacu niba tutagendeye mu kigero nk'icyo ngicyo nta mahoro na rimwe tuzigira tugira. Reka mbabwire, tugeze mu isaha aho noneho tugeze mu isaha isa naho iri mu ishungwa rikomeye cyane, aho uzasanga abantu bitwa ko bayobotse Imana bahora bateraganwa n'umuraba, bahora bameze nk'aho Imana bayobotse ari Imana y'agaciro gake, usanga bayizeye ariko mu minsi iri imbere cyangwa se mu masaha ari imbere ugasanga bagamburuye. Bityo rero Uwiteka arifuza neza ko ituyoka Imana tuzi kandi tukayisobanukirwa neza, kuko byanga byakunda ibyo bintu bari kutubwira ngo harimo impano yitwa amahoro, kandi amahoro asendereye, amahoro agwiriye. Mu byakozwe n'intumwa igice cya cyenda, Pawulo
nawe yagize ibihe runaka byo kuba mu idini ye, agira ibihe runaka byo kuyoboka iyobokamana ye, ndetse rwose iyo usomye ijambo ry'Imana usanga yarashyizemo umuhati mwinshi cyane kugira ngo iyobokamana rye ritere imbere, kugeza ubwo yiyemeje no kwica ubwoko bw'Imana yita ko ari abayobe nk'uko n'uyu munsi biri kugenda. Ariko Pawulo cyangwa se Sawuli, yego Sawuli amaze kumenya uruhande rubarimo hari ukuntu byagenze. Uyu usomye mu byakozwe n'icyo cya cyenda umurongo wa gatanu haranditse ngo aramusubiza ati urinde mwami. Aha ngaha batubwira neza uburyo Sawuli icyo gihe yari agiye kurenganya ubwoko bw'Imana, noneho umucyo ukamutungura ukamubaza ngo Sawuli, Sawuli undenganyiriza iki? Nawe arasubiza ati urinde mwami. Nawe ati ndi Yesu urenganya. Reka mbabwire, iyi mibereho yo kurenganya ubwoko bw'Imana buri muntu wese arayigira. Iyo wumvise ijambo ry'Imana warangiza ukaryirengagiza, ni Kristo uburenganya. Kandi umenye neza ko ijambo ry'Imana rigaragaza neza ko buri muntu wese afite urubanza rumuriho rw'uko yishe Kristo, rw'uko yarenganyije Kristo. Ndetse Yesu yigeze abafarisayo arababwira ngo iyo muvuga ko muri abana b'abahanuye, iyo muvuga ubwoko bwanyu muba mwishinja ko ubwoko bwanyu kuko ari abicanyi, namwe muba mwishinja rwose ko mwishe ku bahanuzi. Bityo rero amaraso kuva kuri Abeli ukageza mu gihe muri iki gihe ku muhanuzi wa nyuma mwese azababarwaho. Bisobanuye iki? Bisobanuye neza ko buri muntu wese uyu munsi agenda ariho urubanza rw'uko arenganya Kristo nk'uko na Sawuli byari bimeze. Rero we kwirebera hirya y'uyu murongo, ahubwo umenye neza ko buri muntu wese avuka arenganya, kandi ijwi ry'Imana riri kukubaza ngo Sawuli, Sawuli undenganyiriza iki? Ariko arasubiza ngo ndi Yesu uwurenganya. Umurongo wa gatandatu, ariko haguruka ujye umudugudu uzabwirwa ibyo ukwiriye gukora. Abagabo bajyanye nawe bagarara badakoma kuko bumvise iryo jwi batagize umuntu babona. Sawuli arabyuka arambuye amaso ntiyagira icyo areba, baramurandata bamujyana i Damasiko, amarayo gatatu atareba atarya kandi atanywa. Uku ni uguhamagarwa kwa Sawuli. Mwibuke neza ko turi kureba icyigisho kivuga ngo kumenya Imana neza wayobotse. Kandi twamaze kureba neza dusanga mu kumenya Imana wayobotse neza bitanga ikintu cyitwa ingororano yitwa amahoro n'umutuzo, ndetse n'ubuntu bigwira mu mutima w'umuntu wayobotse iyo Mana nyine. Rero turi kureba urugero rw'umuntu umwe witwa Sawuli waje guhinduka Pawulo, ariko itangiriro ry'urugendo rwe n'ubundi nawe yafatiwe mu nzira agiye kurenganya ubwoko bw'Imana. Kandi gitangaje, yari azi neza ko ari kuyobotsa Imana, ko ari gukorera Imana. Ariko umurongo wa cumi i Damasiko hari umwigishwa witwaga Ananiya. Umwami Yesu aramubonekera aramuhamagara ati Ananiya. Nawe ati karame mwami. Cumi na rimwe, umwami aramubwira ati haguruka ujye mu nzira yitwa igororotse ushakire mu nzu ya Yuda umuntu witwa Sawuli w'i Taruso, kuko ubu ngubu asenga. Imana ishimwe cyane. Uyu muntu Sawuli nubwo yahagurutse atagiye gusenga ubwo agiye kurenganya. Kandi gitangaje, iyo umuntu ari mu iyobokamana rye akora imirimo runaka y'itorero ryamutumye, abazi neza ko ari mu iyobokamana ryiza kandi ko asenga. Ariko Imana ibara neza ko umuntu asenga iyo koko umucyo w'Imana wamugezeho ukamwemeza ibyaha. Ahari amahoro ya Satani, Imana ikasimbuza ikidodo, kandi ahari ikidodo Uwiteka akasimbuza umutima utuje kandi unezerewe ufite amahoro. Ariko dusanze kwa aya mahoro n'ubundi akeneye kugwira kugeza bwo umuntu abaho azi neza Imana yayobotse, kandi ibyo bintu bikamuhesha amahoro n'umutekano. Iyo dusomye neza aya mateka ya Sawuli dusanga ko byarangiye abatijwe akanahumuka. Ariko ndifuza ko tureka gutinda aha hantu dukora neza ko Sawuli nawe yahamagawe. Ariko mu guhamagarwa kwe hari ikintu gikomeye cyane yakoze akimara guhamagarwa. Abagalatiya igice cya mbere, mureka turebe ikintu umugaragu w'Imana yakoze, noneho kitubere akabarore. Nawe koko uvuga ko wayobotse Imana, umenye neza ko ari cyo ukeneye gukora. Kandi twamaze kubona neza ko ingororano ikirimo ni ingororano yitwa amahoro n'umutuzo bikomoka ku kumenya neza Imana twayobotse.
igice cya mbere abagalatiya igice cya mbere umurongo wa 11 bavuga mu buhamya yatanze baravuze ngo bene data ndabamenyesha yuko ubutumwa bwiza navuze atari ubw'abantu kuko nanjye ntabuhawe n'umuntu sinabwirijwe n'umuntu ahubwo ni Yesu Kristo wabumishuriye Imana ishimwe cyane urumva wamwe yatanze urakomeye cyane ati ndabamenyesha yuko ubutumwa bwiza mbwiriza ntago ari ubutumwa bw'abantu kandi nanjye ubwanjye ntago nabwirijwe n'abantu ahubwo ni Yesu Kristo ubwo wagize gute wabumishuriye reka dukomeze 13 mwumvise ingeso zanjye nari mfite kera ngikurikiza idini y'Abayuda yuko nakabije kurenganya itorero ry'Imana no kuririmbura barakomeza ngo kandi narushije benshi bo mu bwoko bwacu tungana gukurikiza idini y'Abayuda kuko nabarushaga kugira ishyaka ry'imigenzo twahawe na basogokuruza iki kintu kiratangaje amadini yose uzasanga terana uzasanga benshi bakurikiza imigenzo ya basokuruza babo aho gukurikiza ijambo ry'Imana muzajya muyibona cyane muzabona neza ko abantu benshi uzasanga gahunda bakurikiza ari gahunda z'abantu ari ukuvuga ngo pasiteri yakoze iki pasiteri yavuze gutya pasiteri ibyo bakora byose ni ukuvuga ngo umuyobozi yavuze gutya bavandimwe nubwo wagira imihango myinshi ukurikiza y'abantu ndetse abasogokuruza bawe ntago uzarusha Pawulo aratubwiye ngo narushaga benshi mu tungana gukurikiza imihango y'abasogokuruza intambara ikomeye page 418 bagaragazamo umuhuru ukomeye cyane umuntu akeneye kumenya kuko nibazi neza ko atayobotse Imana mu kivunge bavuze mikino ikomeye cyane cy'ingorane abantu benshi bahuye nayo tukiri kwingingo yuko Pawulo yahindutse atanga n'ubuhamya bagaragaje hano mu intambara ikomeye bagaragaje neza uburyo abantu benshi biteguye kubitsa ibyiringiro by'abo bayobozi babo aho kubibitsa Imana baranditse ngo nyamara nubwo ibyanditswe byera byuzuyemo imiburi ijyanye no kwirinda abigisha b'ibinyoma abantu benshi biteguye kurindisha ubugingo bwabo abakuru b'idini ibyanditswe byera byuzuyemo imiburo myinshi cyane igaragaza ko tugomba kwirinda abigisha b'ibinyoma ariko ngo abantu benshi cyane biteguye kurindisha ubugingo bwabo abakuru b'amadini yabo uyu munsi niko bimeze none se urebye igihe tugezemo abantu bakurikiza ibyanditswe byera oya ahubwo uzasanga ibintu biberamo n'ukumenya ngo pasiteri yatangaje gutya idini yacu bashizeho gahunda imeze gutya ntabwo umuntu asenga kuko umwuka w'Imana yamuraritse ahubwo uzasanga abantu bose basenga ari uko pasiteri yashizeho gahunda ari uko umukuru wa korali yashizeho gahunda uzasanga gahunda ikurikizwa n'abantu ari gahunda y'abantu atari gahunda y'Imana rero nyamara nubwo ibyanditswe byera byuzemo imiburi ijyanye no kwirinda abigisha b'ibinyoma abantu benshi biteguye kurindisha ubugingo bwabo abakuru b'amadini muri iki gihe ibihumbi byinshi by'abavuga ko ari abanyadini ntibashobora gutanga impamvu n'imwe yo kwizera kwabo usibye ibyo babwirijwe n'abayobozi babo uzasanga umuntu ariho umva ubuhamya turi gutanga bwa Pawulo Pawulo yaduhaye mu ijambo ry'Imana bwa Sawuli yabonetse Pawulo ari kutwereka neza ko nawe ubutumwa yabwirije atari ubutumwa bw'abantu ariko akanatwereka uburyo nawe yabanje akurikiza gahunda y'abantu ndetse ngo yagiraga ishyaka ry'imigenzo ya basekuruza babo ikibazo yari umuheburayo yari umufarisayo yari umuntu witwa ngo n'umu bwoko bw'Imana ariko biratangaje cyane kubona ko n'umuntu w'ubwoko bw'Imana umva bakurikiza gahunda z'abantu aho gukurikiza gahunda z'Imana biratangaje kubona ko no mu bantu batoranijwe abantu b'Imana
abantu Imana yavuze ngo muri ubwoko bwanjye natoranije ishyanga ryera, ariko ugazasanga hari gahunda nyinshi za kimuntu zihari zipanze, kandi prusa nyinshi z'abizera uzasanga biteguye kuzigenderamo aho kugira ngo bagendere mu ijambo ry'Imana. Uzasanga ibintu byose bishizweho n'abantu ari byo abantu bayoboka aho kuyoboka Imana. Bavandimwe, mushaka mwangarukiraho. Kuko reka mbabwire ko mwese, reka mbabaze, umuyobozi wa w'idini narimbuka nawe uzarimbuka. Mbese umuntu kuyobora akagushora mu izo gahunda ze zitananditse mu ijambo ry'Imana, najya mu gihe muri gihe no mu nawe azakurimbukira. Umwami Imana adufashe kugira ngo ibi byiringiro byacu tubishyire ku Mana yonyine, kandi ibyo bintu twasomye ngo amahoro n'umutuzo bigwire mu mitima yanyu mubiheshwa no kumenya Kristo ndetse na Data wa twese turi mu ijuru. Barakomeza ngo haranditse ngo bagenda bakikira inyigisho z'umukiza nk'abatazibonye, maze ibyiringiro byabo bakabyubaka ku magambo babwiwe n'abayobozi babo. Ariko se abo babwiriza bo ntibakwibeshya. Ni mu buryo ki twakwiringira ubuyobozi bwabo keretse ijambo ry'Imana ryatwereka ko ari abatwara mucyo koko? Ni mu buhe buryo twakwiringira abo bantu keretse tubasuzumishije ijambo ry'Imana rikatwereka ko ari abatwara mucyo koko? Yesu ashimwe. Ijambo ry'Imana rikutubwira ngo amahoro agwire mu mitima yacu tubiheshejwe no kumenya Imana twayobotse, tutabiheshejwe no kumenya idini twayobotse. Muvandimwe, ndabizi neza ko abantu benshi cyane ntago biteguye kureka imigenzo y'amadini yabo. Ariko nta muntu n'umwe uzajya mu ijuru akiri kumwe n'idini ye, ntago izamusobanurira ibye ku munsi w'amateka. Mu rubanza ruri imbere yacu kandi rwamaze kwinjiramo, nta muntu n'umwe pasiteri agira imbere avuga ngo ndasobanura ibya runaka kuko ari njye wamuzanye mu idini, ndasobanura ibya runaka kuko ari njye wamukoreye amavuna. Ahubwo buri wese ku giti cye azimurikira ibye imbere y'Imana. Rero bari kutubwira ikintu gikomeye cyane. Haranditse ngo kubura umutima w'ubutwari bwo kwivana mu nzira mbi z'isi bitera abantu benshi kugera ikirenge mu cy'abanyabwenge, maze kubwo kwangira kwigenzurira ku giti cyabo baboherwa mu ngoyi z'ubuyobe badafite ibyiringiro. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Aya magambo arakomeye kandi dukeneye kuyatekerezaho, kuko byanga byakunda abantu benshi cyane bafite gahunda yo guhereza ibyiringiro byabo abandi bantu. Kandi mu by'ukuri ntabwo umuntu azagukiza nk'uko twamaze kubigaragaza. Iki kintu nicyo nifuzaga cyane ko abantu baza gutekerezaho. Kimwe mu bintu byerekana ko umuntu ari umuyobe by'ukuri nuko abaho nta byiringiro afite, cyakora nyine hari yobotse Imana ye nyine mu buryo yabibwiwemo. Na Sawuli nawe akitwa Sawuli, nawe ubwe nta byiringiro yagiraga usibye gukora imihango n'imigenzo gusa n'amabwiriza runaka yahawe. Ariko mu by'ukuri Imana yari yifuza ko abantu babaho bafite ibyiringiro bizima. Reka dukomeze ubuhamya bwa Pawulo, umurongo wa 13, Abagalatiya igice cya mbere umurongo wa 13, handitse ngo mwumvise ingeso zanjye nari mfite kera nkikurikiza idini y'Abayuda, yuko nari nkabije kurenganya itorero ry'Imana no kuririmbura, kandi narushije benshi mu bwoko bwacu tungana gukurikiza imigenzo y'Abayuda, kuko nabarushaga kugira ishyaka ry'imigenzo twahawe n'abasogokuruza. Imana idufashe duhindura icyerekezo. Icyigisho turi kwiga kiravuga ngo kumenya Imana wayobotse neza. Bavandi, none se abantu benshi ntibayobotse Imana kubera ko bumvise ari uko imiryango yawe yayobotse? None se abantu benshi ntibagiye mu iyobokamana kubera ko ari ukuntu bavutse bagasanga nyine wowe babikora? None se benshi ntari abana b'abapasiteri bagiye bakomerezaho bakagira ngo buriya bayobotse Imana? Ariko reka nkubwire, ntabwo umuntu ayoboka Imana gutyo ngo azajye mu ijuru. Barakomeza ngo ariko Imana yanturanije nkiri mu nda ya mama, impamagara ku bw'ubuntu bwayo, kandi ubwo yashimaga kumishurira umwana we ngo mvuge ubutumwa bwe bwiza mu banyamahanga, sinahereye ko ngisha inama abafite umubiri n'amaraso cyangwa ngo nzamuke ngiye Yerusalemu gusanga bambanjirije kuba intumwa, ahubwo nagiye muri Arabiya kandi mvuyeyo nsigara i Damasiko.
gikintu cyaremereye ubuhamya umugaragu w'Imana duhaye akimara kumenya Imana neza akimara gutsindishirizwa ikintu gikomeye agarutseho gikomeye cyane atubwiye kiravuga ngo ntabwo nahereye ko ngo njye kugisha inama bambanjirije muri uyu murimo ntabwo nahereye ko ngo njye kugisha inama abakuru b'idini ahubwo nahise njye mu mutayu bwa Arabia kandi aha hantu niho yigira urukundo rw'Imana nibwo niho yigiye kumenya Imana isomo twasomye riravuga ngo amahoro agwire mu mitima yacu tubiheshejwe no kumenya Imana neza twayobotse none se abantu benshi cyane iyo batsindishirijwe nibahitera ko bakajya kuyoboka gahunda zashyizweho n'abantu abantu bese iyo batsindishirijwe bahera ko bakajya kuyoboka gahunda z'abantu zitsinda runaka wenda abantu baba baragiye bashinga cyangwa se rero abayobotse ugasanga abantu bari guhabwa amabwiriza na bene wabo basanze mu idini cyangwa se mu itsinda kandi byanga byakundi iyo akugiriye inama atari umutwara mucyo by'ukuri arakuyobya ikintu Imana dushakaho ni iki ubutumwa bwiza bwatubwiye ngo umuntu akeneye kubaza Imana neza yayobotse kandi mu kuyimenya ibi bintu bizamuhereza amahoro amagambo akomeye cyane ni mu gitabo cyitwa uburezi bavuga kuri Pawulo ari kuvuga kuri Pawulo uburyo yahindutse page 37 haranditse ngo mu mashuri yigishizwagamwo iyobokamana i Buyuda ijambo ry'Imana ryari ryarirengagijwe maze risimbuzwa ibitekerezo by'abantu mu mashuri muri za teoloji za kiriya gihe iyobokamana ryarirengagijwe maze ngo risimbuzwa iyobokamana cyangwa inyigisho z'abantu barakomeza ngo ijambo ry'Imana ryari ryarambuye ububasha bwaryo n'ubusobanuro n'imihango byigishwaga mu idini y'Abayahudi kwishyira hejuru gukunda icyubahiro ivangura rishingiye ku kwishyari urwikekwe n'agasuzuguro kavanze no kwikakaza nibyo byabigize amahame abo bigisha bagenderagaho ibintu biratangaje abigisha bitwa ngo bigisha iyobokamana uzasanga kenshi bishyira hejuru bafite urwikekwe bafite ishyari ugasanga umuntu wagurukiranye ubutumwa nk'ubwa Yohana batangiye kumugirira ishyari abenshi banarabica muzagenda mubyumva ariko reka nkubwire urwikekwe iyo rumaze kuhaba abantu batangira gusimbuza inyigisho z'Imana bakazisimbuza iz'abantu kandi iyobokamana abantu benshi cyane niryo bayobotse barakomeza ngo abakuru b'idini birata gisumbwe bafite atari ku baturage bandi mahanga gusa ahubwo no kuri bene wabo n'amagambo akomeye cyane kubera urwango rukomeye bari bafitiye abaroma bari barabakandamije muri bo bagambiriye kuzasubiza ishyanga ryabo isumbwe bakoresheje intwaro bangaga kandi bakica abayoboke ba Yesu kuko bari bafite ubutumwa bw'amahoro bwari buhanganye n'imigambi mibisha bacuraga barabangaga cyane banza bigishwa ba Yesu kubera ko umwigishwa wa Yesu wese yahagurutse ahaguruka afite ubutumwa bw'amahoro ubabwira abantu kugira amahoro kandi butandukanye na gahunda z'amadini bityo rero barabangaga kandi barabicaga kuko babatezaga ishyari ku rwego rwo hejuru barakomeza ngo muri uko gutoteza Sawuli yari umwe mu itsinda ry'abakoraga ubwo bugome badacogora urukumva ko bamugarutseho barakomeza ngo ubwo Mose yari mu ishuri rya gisirikare muri Egiputa yigishijwe itegeko ryemerera umuntu gukoresha ingufu kandi iyo nyigisho yari yarashinze imizi mu mico ye ku buryo kugira ngo ahinduke byamusabye kumara imyaka 40 mu butayu nawe ubwe yari umuntu ukoresha imbaraga kandi uyu munsi oya nudashaka gutsindishizwa ku bw'imbaraga yabonye abantu Imana babwiriza nawe ashaka gukoresha imbaraga no kubarenganya ku bw'imbaraga ze umva rero baranditse ngo asabana n'Imana kandi yigira ku byaremwe kugira ngo yuzuze ibyangombwa bimubashisha kuyoboza Abisirayeli itegeko ry'urukundo Pawulo nawe yagombaga kwiga iryo somo
Barakomeza ngo ageze ku irembo ry'i Damasiko yabonekewe n'umukiza wabambwe amaze kumubonekera kwe guhindura imibereho ye yose uwarenganyaga abayoboke ba Kristo yahindutse umwigishwa we wari umwigisha ahinduka uwiga mbega ubuhanya bukomeye none si nibangaye biteguye guhinduka bigishwa nibangaye biteguye kujya mu butayu ndabwira abantu bagize amahirwe yo kugira imibereho yo gutungana bakagira fondasiyo y'ubukristo nyakuri aba bantu bakeneye kujya mu butayu noneho bakiga imana ku giti cyabo bakayisobanukirwa niba ari umwigisha batubwiye ngo wari umwigisha yahindutse wiga abantu benshi cyane bitwa ko bayobotse imana neza wende reka tuve ku bantu nubundi badafite igitambo cy'ikaruvari nubundi gahunda zawo ni gahunda z'isi zisanzwe ariko abantu bayobotse imana neza purusa nyinshi zabo bantu ntabwo biteguye kwigishwa n'imana ntabwo biteguye kwiga imana ngo bayisobanukirwe nababwiye ngo iyo umuntu agiye mwishyira hamwe runaka arabanza akarimenya akarisobanukirwa akamenya amategeko yaryo akamenya uko abantu baririmo bitwara iyo umuntu agiye mu gikundi runaka aragenza akabanza kumenya imico y'icyo gikundi iyo umuntu agize gutya akayoboka wenda agakunda umuntu mu bantu bakundana arabanza akamusobanukirwa akamumenya kandi yamara kumumenya akamukunda kuko amuzi ariko abantu benshi cyane bitwa ko bayobotse imana ntabwo biteguye guca bugufi kugira ngo imana ibimenyekanishe reka mbabwire bizatuma abantu benshi bawusha intego kandi bitari ngombwa baranditse ngo iminsi yamaze i Damasiko Pawulo ari impumyi kandi ari wenyine yamubereye nk'imyaka myinshi mu buzima bwe barakomeza muri icyo gihe yigaga ibyanditswe byera byo mu isezerano rya kera byari bitekeye mu bwonko bwe nubundi ntabwo yarayoboye bibiliya yarigaga yari umufarisayo ariko ntabwo yari yarize nyirizina nk'uko ijambo ry'imana ribigaragaza turasomye ngo muri icyo gihe ari impumyi nyine bitewe n'uko umucyo w'imana wamugezeho aba impumyi rero bari kutubwira ngo muri icyo gihe ari impumyi nyine yigaga ibyanditswe byera byo mu isezerano rya kera byari bitekeye mu bwonko bwe abantu benshi cyane pe oya bagwana no gutekera ibintu byinshi mu bwonko ariko ntibabyige hari hamwe ry'abigishwa hari hamwe ry'abanyeshuri bazima ntabwo no gupfa gutekera ibintu mu bwonko oya turi gusoma ngo muri icyo gihe yigaga ibyanditswe byera byari bitekeye mu bwonko bwe ni ukuvuga ngo yari afite ibintu byinshi cyane yamaze gutekera mu bitekerezo bye ariko ibyo bintu nta kamaro byamugiriraga n'ubundi yarenzagaho akanakora ibyaha none se wowe urebye none se usoma gake ntago yega gake abenshi barasenga rwose usanga iminsi itatu ingahe ugasanga abantu bagerageza kugira ibihe runaka bigamo kandi batekera ibyanditswe byera mu bitekerezo byabo ariko ntabwo babyiga kuko umuntu akeneye kwiga agasobanukirwa n'icyo yita ko yashize mu bitekerezo impamvu abantu benshi cyane batsinzwe muri uru rugendo ni uko usanga bafite ibihamya byinshi cyane bafite ibintu byinshi cyane biri mu bitekerezo byabo ariko n'ubundi bikarangira batsinzwe kuko batazi imana yabo kuko batigeze bayiga muvandimwe reka nkwinginge cyane nkubwire ko icyo ukeneye ni kimwe ntabwo ukeneye ibintu byinshi cyane ntabwo ukeneye kumenya ibihamya byinshi cyane nubwo ari byiza ukeneye kumenya imana wayobotse ukayisobanukirwa bikagutera kuyiga kandi bikazana amahoro mu mutima wawe none se wize ibyanditswe byera n'ubundi birangiza ugize amahoro akenshi bitewe n'uko utazi imana wayobotse neza n'ubundi uri gukarenzaho bikanasoza ukoze ibyaha ariko urugendo turimo gutungana ruradusaba guca bugufi umuntu akiga imana neza akayisobanukirwa ibyo byanditswe byera bitekeye mu bitekerezo byawe noneho ukabyiga neza imana ikabigusobanurira ukabyiga neza bisaba igihe bisaba kuba maso bisaba kuba waragize igihe cyo kubana n'imana Yesu ashimwe imana yacu idufashe cyane kugira ngo iki kintu kicyumvire ku murongo wacyo kubera ko ndabizi neza ko gutsindwa kwacu ntabwo gushingiye kuba nta byanditswe byera tuzi ahubwo gutsindwa kwacu gushingiye kuba
nta mana iri imbere mu mitekerezo byacu icyakora harimo ibintu naka twagiye dutekeramo imana yacu idufashe cyane haranditse ngo muri icyo gihe yigaga ibyanditswe byera byo mu isezerano rya kera byari bitekeye mu bwonko bwe kandi Kristo niwe wari umwigisha we imana yacu ihabwa icyubahiro Kristo yari umwigisha ni ukuvuga ngo ntabwo yongeye kujya imbere y'amashuri yaramenyereye kujya imbere yayo ntabwo yigeze yongera kumenyera kujya gushakisha Paulo yatubwiye ngo nkimara kumenya ubu butumwa ntabwo nahereye ko ngo njye kugisha inama abantu haba bambanjirije haba idini nakomotsemo ahubwo nagiye mu butayu bwa Arabia ndagenda mina mavi kandi ni urukundo rw'Imana igitangaje mu mateka ya Paulo akimara kwinjira mu butumwa bwiza akimara gusobanukirwa Imana muza karengani yahuye nako ariko bitewe nuko arazi Imana kugitike aho kugira ngo yivovotere Imana aho kugira ngo ayinubire ahubwo yumvaga ari ikivugo yakwivuga imbere y'abantu muri buke byivugo bya Paulo yarivuga ngo mfite icyo ndusha abandi nuko bankumise kenshi kubera iki yarazi neza ko no mukwakira Kristo burya atari umunezero gusa kandi ibyo bintu ntabwo yabyize mu nyandiko gusa yanabyigishijwe na Kristo kuko turi kubisoma muri kino gitabo n'uburezi page 37 yarakomeje yaranditse ngo yagiye mu butayu bwa Arabia maze ajya kuhigira ibyanditswe no kwigishwa n'Imana yabonye igihe cyo koza ubugingo bwe abukuramo urwikekwe rwose n'imihango yari igize imibereho ye maze ahabwa icyigisho giturutse kuri soko y'ubugingo Imana yacu ihabwa icyubahiro uyu munsi Imana irifuza ko tuyiga neza irifuza ko tuyisobanukirwa uyu mwanya tuvuye kuri Paulo nk'umwigishwa muzima wa Kristo Yesu mu rukubona ko nawe Imana yayobotse ntabwo yayobotse mu kivunge twasomye ngo amahoro reka dusubire muri rya somo ugwa kabiri rwa Petero igice cya mbere amagambo akomeye cyane aravuga ngo ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe mubiheshejwe no kumenya Imana na Yesu Kristo umwami wacu muri kumva neza ko ikintu kibiduhesha kiduhesha iyo mahoro nuko umuntu azi neza Imana yayobotse ayisobanukiwe kandi turukubona ko Paulo no kugira ngo ayisobanukirwe byamusabye kujya guhina amavi ayitwa muri Arabia kugira ngo yigishwe na Kristo ibyari mu bitekerezo bye by'ibyanditswe byera atarasobanukiwe aragenda Imana irabimusobanurira Imana yacu idufasha cyane undi muntu ukomeye cyane nifuza ko twigiraho urugero rwo kumenya Imana neza kandi ibyo bintu bikaba bizana umusaruro wo kugira amahoro ni umuntu witwa Daniel amateka ye ari muri Daniel igice cya mbere gukomeza ariko reka tuwahurire Daniel igice cya mbere dusanga ko Daniel nawe yari umuntu ufite amahame akomeye cyane agenderaho kandi yarazi Imana yayobotse neza ku murongo wa 8 handitse neza ko yanze kwiyanduza atarebe ku kivunge cy'abantu ahubwo arebe ku Mana ye avuga ati iki Mana ivuga kigomba kubahirizwa kurenza icy'abantu bavuga ariko Daniel ku gice cya gatandatu basobanura Daniel mu rwobo rw'intare Yesu ashimwe cyane Daniel mu rwobo rw'intare yagize ibyago bikomeye cyane yagize igihe kidasanzwe cy'ishungura ariko Daniel kuko yari umugaragu w'Imana azi Imana neza yahagariye Imana neza Yesu ashimwe mu gitabo cyitwa abahanuzi n'abami bari gusobanura kuri Daniel bavuze n'ikintu gikomeye cyane dukeneye kwiga Imana idufashe cyane kugira ngo tugisobanukirwe umugaragu w'Imana Daniel akimara kubona huye n'ibyago atigeza panga atigeza tegura atigeza agira mu ruhari Daniel bitewe nuko yarayobotse Imana byarangiye abizize ariko natangajwe cyane n'amahoro Daniel yari afite muri icyo gihe yagize amahoro adasanzwe twize amagambo avuga ngo amahoro agwire mu mitima yacu mw'abantu ariko icyo kigombero kirakeneye kugira ngo cyuzuzwe cyo gushaka Imana umuntu yiherereye kandi yifuza ko imubera umwigisha
Danyeli nawe rero yagize ikigeragezo gikomeye cyane. Wenda Danyeli igice cya gatandatu umurongo wa 14 bagaragaza ikirego gikomeye cyane yarezwe. Haranditse ngo baramusubiza bati ariko Danyeli wo mu rubyaro rw'Abayuda nta kwitayeho nyagasani cyangwa iteka washyizeho ukuboko ahubwo ajya senga gatatu ku munsi. Ushingi amategeko yari yatanzwe amategeko y'Abamedi n'Abaperesi kuyarenga bingana no gupfa kandi ni umunsi niko bimeze. Wenda ntago turabijyamo ariko uyu munsi kurenga amategeko ahari bingana no kubura ibyawe cyangwa no kubura ubuzima. Muzagenda mubyumva cyane ariko bagiye kumurega bavuga ati Danyeli we ntaga kwitayeho nyagasani kuko arazi neza Imana keneye kuramya. Bari bashize itegeko rivuga ngo umuntu uzaramya ikindi kintu kitari wowe nyagasani azashigwa mu guhoro rw'intare. Iki kirego kiraremereye cyane kirakomeye kandi nako nicyo tugiye kuzaregwa cyangwa se nicyo turi kuregwa natwe. 22 haranditse ngo Danyeli asubiza umwami ati nyagasani uhoraho Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare ntacyo zantwaye kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha kandi nawe nyagasani ntacyo nagucumuyeho. Imana yacu ishimwe cyane. Danyeli yari umukozi w'Imana cyane, yari umugaragu w'Imana kugeza ubwo abantu bamushakishije ikibazo barakibura. Imana yabonaga Danyeli ari umukiranutsi maze Imana imurindira ubuzima imurindira ubugingo. Hano bari kuvuga kuri Danyeli banditsemo ikintu gikomeye cyane page 351. Duhereye ku gitekerezo cyo kurokorwa kwa Danyeli twakwiga ko mu gihe cy'ibigeragezo n'amakuba abana b'Imana bakwiriye kuba nk'uko bari basanzwe igihe ibyo bari biteze byarabagiranaga umucyo w'ibyiringiro kandi n'ahabakikije huzuye ibyo bashoboraga kwifuza byose. Bibaho kenshi cyane igihe umuntu yumvise ko ibyo akeneye byose abyifuza bibona abafite amahoro n'umutekano ariko no mu gihe abibuze abakeneye kuba afite amahoro n'umutekano udakomotse kuko bifite ahubwo ukomotse kuko afite Kristo nk'umugaba we. Baranditse ngo Danyeli wari mu rwobo rw'intare ni wa Danyeli wahagaze imbere y'umwami ari umutware mukuru w'abatware b'ibihugu ari n'umuhanuzi w'isumba byose. Imana ishimwe cyane. Danyeli wari mu rwobo rw'intare nta nisura yigeze ihinduka ngo nuko yarenganyijwe. Bavandimwe, nubwo nzi neza ko abantu benshi cyane bagiye bahura n'akarengane barangiza bakananirwa kugira amahoro no kuyagumana ariko umugaragu w'Imana Danyeli ndetse n'umucyo tubwirwa ntago ariko wanditse umucyo tubwirwa uravuga ngo n'umugihe urenganyijwe mugeze mu karengane mugihe abantu batangiye kukwambura uburenganzira bw'umutima n'ama wawe ukeneye kugumana amahoro nk'uko wari usanzwe umeze ugifite umudendezo. None se ni bangahe bahuye n'ingorane muri iyi minsi barangiza bakamburwa amahoro n'igihe bagezemo ariko umugaragu w'Imana batubwiye ngo we Danyeli wari imbere y'umwami ari umuyobozi ari umuhanuzi w'isumba byose ni wa Danyeli wari mu rwobo rw'intare noneho bigaragara neza kagiye gupfa rwose. Yesu ashimwe. Imana yacu dufashe kugira ngo tugire imibereho mw'abantu. Twabonye ahantu ikomoka. Ikomoka ahantu hamwe nuko umuntu azi neza Imana yayobotse. Nuko umuntu asobanukiwe neza n'umugaba umurangaje imbere. Nuko umuntu yarize Imana neza kandi yiboneshwa n'iki? Biboneshwa nuko umuntu aciye bugufi akarambya agashaka Imana. Ndetse akashaka ko imwigisha ubwira ubwayo. Haranditse ngo mu gihe cyo kugeragezwa kwe gukomeye cyane umuntu ufite umutima ushikamye ku Mana azakomeza kuba nk'uko yarari ari mu gihe cyo kugubwa neza. Yesu ashimwe. Umuntu ufite umutima ushikamye azakomeza kuba nk'uko yarari mu gihe cyo kugubwa neza. Nyine hari igihe kigira abantu bakagubwa neza ibintu byose ukoze ukumva biri kuza ariko hari igihe kigiye kuzagera neza neza umuryango kwange kuva mu muryango kugera ku bantu wibwiraga ko bakumva ndetse nabo musengana. Reka mbabwire nabo dusengana benshi kubera ko twumvikana kubera ko nyine tumeze nk'abatarutana uzasanga twumva ibintu kimwe ariko reka nkubwire ndukira nuko kabarenga
bizarangira batangiye kugukora ikintu ngo kukugira ishyamba. Imana idufashe. Baranditse ngo mu gihe cyo kugeragezwa kwe gukomeye cyane, umukristo ufite umutima ushikamye ku Mana azakomeza kuba nk'uko yarari mu gihe cyo kugubwa neza. Uwiteka adufashe cyane. Igihe umucyo no gukundwa n'Imana n'abantu bimumurikaho, kwizera kugera ku bitagaragara kandi kugasingira ukuri guhoraho. Imana ishimwe cyane. Ijuru riri hafi cyane y'ababazwa bazira gukiranuka. Kristo ahuza inyungu ze n'izabe bindahemuka. Ababarana n'abera be, kandi umuntu wese kubotoranyirije niwe abakozeho. Imana idufashe kugira ngo buri muntu wese ku giti cye asobanukirwe n'Imana yayobotse, kandi namara kuyisobanukirwa ayiyoboka afite ubwira. Bavandimwe, ndabizi neza ko umuntu wese urenganyijwe akananirwa kugira kugumana amahoro. Inyandiko iravuga ngo aba abujije Imana uburenganzira bwo kurema icyo yifuza kurema muri uwo muntu. Rero inyandiko imwe iravuga mu gitabo cyitwa Abakwamye n'Abahanuzi, baranditse ngo no mu gihe turi gushinjwa ibinyoma, no mu gihe ibintu bimeze nabi, ngo ubukeneye kubumva kandi ntusubiziremo ibirego bakurega, warangiza ukabasubiza ubasekera ubakunda, kugira ngo bataza kuvumbura ishusho mbi kuri wowe mu maso hawe. Umwami Imana dufashe cyane, atume buri wese ku giti cye, noneho ace bugufi agasobanukirwa n'Imana yayobotse ku giti cye. Isomo risoza Zaburi y'ijana na 127 ni isomo rikomeye cyane abantu bazi, ariko ndifuza ko dusoresha kino cyigisho n'amagambo avuga ngo Uwiteka iyo atari we wubaka inzu abayubaka babaruhira ubusa. Uwiteka iyo atari we urinda umudugudu umurinzi abera maso ubusa, biruhiriza ubusa kuzinduka kare mugatinda cyane kuruhuka mukarya umutsima w'umuruho, niko aha uwakunda ibitotsi. Imana ishimwe. Ni isezerano rivuga ko Uwiteka ni ukeneye kurinda iyo nzu, kandi iyo nzu inyandiko igaragaza neza ko ari njye nawe. Iyo nzu ni njye. Rero Uwiteka niba atari wuyirinze ukaba warashyize ibyawe mu biganza by'abandi, ntuzarenganye Imana, ariko wumve neza ko Uwiteka akeneye kukurindira iyo nzu, akeneye kukubera amaso. Kandi koko n'ubundi nibyo wizeye, n'ubundi ntago byaguhaye ibyiringiro, wagombaga kuba warizeye Imana, ukeneye guhindura icyerekezo muvandimwe. Kandi reka nkubwire, abiringiye Uwiteka ngo bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, kuko bazi Imana bayobotse nyine. Umwami Imana dufashe atubashishe kumenya Imana twayobotse, kandi bitume buri wese ku giti cye ashaka Imana cyane. Ibyo nabyisabira namwe nkabibasabira mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Reka dusenge. Imana dusoza. Urakiranuka Data twese uri mu ijuru, izina ryawe ryiza nirihabwe icyubahiro. Tunejejwe cyane nuko wifuza ko tukumenya, kandi koko kukumenya harimo ubwenge, kukumenya harimo gutuza, kukumenya harimo amahoro. Kugusobanukirwa neza bituma umuntu akuyobokana ubwira, akuyoboka nta gihunga. Mana yacu, twatakaje igihe kirekire cyane turi kukuyoboka ariko mu bujiji, ariko iki ni cyo gihe cyo kugira ngo noneho tukuyoboke tukuzi tugusobanukiwe. Mubyeyi wacu, turi mu gihe cy'umuraba udasanzwe, aho abakuyobotse ariko bitewe n'uko twabushije intego yo kutagusobanukirwa buri wese ku giti cye ari guteraganywa n'umuraba. Ndakwinginze cyane kugira ngo wongere utubashishe guca bugufi kugira ngo tukwige kandi tugusobanukirwe. Mubyeyi wacu, tugushize ubwingo bwacu mu biganza byawe, turinginze kugira ngo utuyobore. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Amen.